rero iryo jambo twese turivugiye Miguel amen cyampa bikaba bityo Miguel neza neza nkuko wabivuze kandi cyampa Imana igakomeza kuguha umugisha cyane kandi kukoreshe cyane muri uyu mwaka kubw'ineza y'itorero ryose ry'umwami kandi amashyi menshi cyane kubw'ibihugu byose kimwe namwe ahangaba muri Puerto Rico kubera izo mbaraga zose mwakoresheje ibyo twakoze muri uyu mwaka wose washize nkuko mwene data Miguel yabivugaga ubu ngubu dutangiranye meta nshya tuzakomeza gukora kugeza twujuje ihema rinini Grand Carpa Cathedral. Isomo dufite ryagenewe uyu munsi wa none ni izamurwa ry'itorero n'ubutumwa bwabwirijwe ariko cyumweru tariki 28 z'ukwa 12 mu gihumbi 1997 bwabwirijwe no muri Cayey Puerto Rico. Icyanditswe fatizo yakoresheje ni mu butumwa bwiza bwa Yohani igice cya 14 guhera ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa gatandatu. Angaha aratubwira mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro rwa 31 umurongo wa 261 agira ati Yesu yaravuze ati bwira uwo musozi rero mwebwe mwumvise ibyagiye biba ubwo nibwo bukozi turimo tugenda twinjiramo kandi tugeze kure muri iyo nzira ubu ngubu vuba bidatinze hagiye kuba kuza kwa Yesu rero tugomba kuba dufite kwizera kuduhesha kuzamurwa kugira ngo itoro rihindurwe mu mwanya mutoya mu kanya ko guhumura no guhumbya kugira ngo tugende nibitamera bityo ntago tuzagenda ariko ntimuhangayike rizaba rihari kandi igihe imbaraga z'iryo torero zizagaragara zizagarura bene data imbaraga z'iryo torero bazazuka izo mbaraga nizigaragara hazagaruka bene data imbaraga z'itoro nizo zizazana abandi bene data rero hazahera ko abeho umuzuko muri rusange ibyo ngibyo turabitegereje. Mu gitabo cy'imirongo kuva ku rupapuro rw'105 umurongo wa 97 aravuga ati 910 ndizera ko umuntu niyinjira muri buno butumwa ntabisobanukirwa ariko reka tuvuge ngo none nabwinjiramo akabisobanukirwa neza akabwinjiramo mu mwuzuro ibyo bizamujyana bimujugunye mu iteka ryose mu kuzamurwa atabimenye gusa nabasha kwinjira mu mwuzuro kubyo twebwe tuzi dusobanukiwe kandi twabonye ndetse no mu butumwa bwitwa iminsi mikuru y'impanda ku rupapuro rwa 48 munsi gato yaravuga ati ikimenyetso cya nyuma twebwe turi urubyaro rwa Aburahamu umugeni ikimenyetso cya nyuma Aburahamu igihe kimwe yabonye bwa nyuma n'igihe yabonye icyo kimenyetso cyamwerekaga kuza k'umwana w'isezerano icyo kimenyetso cyari kihe n'igihe yabonye Imana yihinduye umuntu Imana yabashaga gutahura n'ibiri imbere mu bitekerezo by'umuntu umuntu ntacyo bivuze ku abari bagaragayeho ngaho ariko hari umwe uwo ngo wabashaga kugenzura ibitekerezo byari imbere rero igikurikira cyabaye icyakurikiyeho Aburahamu na Sara baronge basubizwa mu kuba umugabo n'umugore bahinduka basore ibyo ngibyo turabizi jewe nzi uko ibyo ngibyo wenda byaba nk'ibibarenze gatoya muri kano kanya ariko mwebwe muhamirizwe n'ibi ngibi mu kubimenya muri kano kanya ntugasome Bibiliya utyo ugomba gusoma Bibiliya ukajya ugasoma n'ibiri inyuma y'imirongo ibiri hagati y'imirongo mwumve neza Sara yari umugore ushaje Bibiliya ivuga yuko yari yarabaye ingumba atabyara ubuzima bwa Aburahamu nabwo bwari bwarafiriye muri we rero mu by'ukuri nibuke ko urubyaro rwa Aburahamu rwari rupfuye imyaka 40 nyuma nibwo yaje kubyara abana 7 ku wundi mugore yabigenje ate yahinduwe mu mubiri we es
ndetse no mu butumwa bwo mu gitabo cy'imirongo kuva kuri 107 umurongo wa 931 niho avuga ati ukuvuka gushya ni uguhishurirwa aho muri uko guhishurirwa ni mwo Imana ihishurira umuntu ububwira bukomeye cyane uko niko kuvuka gushya noneho rero none se bizagenda bite amatsinda yose nateranira hamwe noneho icyarimwe icyo giye guhishurirwa kuzaba gutunganye kwahuye kwahoberanye maze Imana izigaragariza mu ijambo ryayo yigaragariza muri bya bikorwa na bya bimenyetso nka kwa kundi yabigenje igijambo ryari ryagaragajwe o itorero by'umwihariko nirimenye umwanya waryo ibyo bizaba umunsi umwe icyo giye nibwo izamurwa rizaba no kuvuga ngo igihe ryo rizamenya iryari ryo koko ndetse no mu butumwa bwitwa Kristo ni yabwira ubw'Imana buhishuwe ku rupapuro rwa 72 aravuga ati ibihugu birimo biracika intege ariko Isiraeli irimo irakanguka ese murumva igishatse kuvugwa yatangiye guha ubuzima umubiri we nuba mu mubiri w'ibanga wa Kristo kubera iki ni ukubera ko twebwe turi babandi yacunguye kandi muri kino gihe umurimo w'umucunguzi uzaba warangiye icyo gihe noneho we nibwo azaba arimo aha asubiza ubuzima mu mubiri we nk'ikimenyetso kigaragaza izamurwa ndetse na mwene data William hano refiriendosi a ese aho yarimo aganisha kuri ubutumwa bw'Imana Branham William abivuga hagiye ate ikimenyetso kigaragaza izamurwa no kuza kumwami kuza kubuzima ubugingo ibyo yasezeranije Imana irimo isubiza ubugingo mu mubiri ubuzima mu mubiri anga akomeje agira akomeje avuga muri no mirongo twashyize hano muri mu gitabo cy'imirongo urupapuro rwa 430 ni ikibazo cya 40 bamubajije mwene data Branham none se dispensation y'ubuntu izaba yarangiye igihe nawe uzabamaze guhishura ibimenyetso birindwi mwene data Branham arasubiza ati icyampa ntibibe gutyo hoya hoya nshuti ntimukemere ko ibyo byakwinjira mu bitekerezo byanyu we komeza nk'uko bisanzwe nk'ibisanzwe hinga ibirayi ukomeza ukiranukire mu rusengero kugeza ubwo nizamurwa n'ubwo ryabejo cyangwa se hirya ejo wehe uzasangwe ukora rwose ibyo ugomba kubukora bisanzwe ibyo nuko abikore kubera ko nubikora utyo uzavangavanga ibintu uyobe ujye kure y'intego y'umwimerere wowe uzatangira kugira ibitekerezo bidasanzwe ibitekerezo byawe bwite birebana n'ibyo bintu ibyo bitekerezo ntukabihagaciro ngo bikugereho nutangira kuvuga ibyo bintu uvuga uti mwami ndagushimiye yego ngiye kukwegera cyane ntukareka akazi kawe ntukareka ibyo wakoraga ntukavuge ngo ngiye kugurisha byose no ku rupapuro rwa 6 ahangaha mu butumwa bwitwa gukuraho imbibi tugana mu ngoma y'imyaka 10 ni ubutumwa bwabwirijwe na William Soto Santiago avuga ati abari bapfapfa bahagarariye abakristo babivuga ku munwa gusa ariko badafite umwuka w'Imana amatabaza n'amavuta amatabaza afitemo amavuta uwo ni umuntu bafite umwuka wera abanyabwenge bari bafite umwuka wera naho abapfapfa ntago bari bajyanye amavuta abo ni abakristo ku munwa gusa ariko batavutse ubwa kabiri batigeze bakira umwuka wera mu yandi magambo rero ntago bigeze binjira imbere mu mubiri w'ibanga wa Kristo ngo nabo bahinduke abagize intore z'Imana nk'abagize bari b'abanyabwenge abari b'abanyabwenge nibo bazajyanwa mu izamurwa mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama abariho ari bazima naho bagiye bo mu bihe byatambutse ariko bakaba babarirwa mu bari b'abanyabwenge abo ngo bakaba baravutse ubwa kabiri bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose bazahera ko bazamurwe nabo ahere ko nabo bajye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama abari b'abanyabwenge cyangwa se abari b'ibijuju bo mu bisekuru byatambutse
ntago bazazuka keretse nyuma y'ubwami bw'inkuma y'imyaka 10 kugira ngo bacirwe urubanza. Abariho ari bazima rero bakaba babarirwa mu bari babapfa nabo, no kuvuga ngo babandi bizeye Yesu Kristo ariko barangiza ntibakire umwuka we wera, abo ntago bazajyanwa mu izamurwa, ntago bazazamurwa, ndetse nta nubwo bazahindurwa, bazanyura mu kaga gakomeye. Umwe azajyanwa, umwe n'umwari w'umunyabwenge, undi asigare, ubwo n'umwari w'umupfapfa. Rero muri abo bantu bombi nibo Yesu Kristo avugaho, abavuga ko ari abo mu rwego rw'iyobokamana cyangwa se bari mu ruhande rw'iyobokamana rya Gikristo. Aho ngaho ni mu Bukristo, neza neza mu iyobokamana rya Gikristo. Umwe azajyanwa, undi asigare. Mu butumwa bwitwa abarimu n'abana bafite imvura y'itumba n'iy'umuhindo, ubutumwa bwabwirijwe ku itariki nyuma kwa 8 muri 2021 muri Mexique, aravuga ati hashobora kugaragara abantu benshi bavuga ngo twebwe reka dufite ibitabo by'abahanuzi bo mu isezerano rya kera, dufite n'ubutumwa bwiza bwo mu isezerano rishya, dufite n'inzandiko z'abapotre intumwa. Hari ibintu byinshi bavuga ati dufite n'ubutumwa bwa marayika mesaje wa karindwi mwene data William Branham. None se ikintu dukeneye ni iki? Kugira ngo wakire kwizera ko kuzamurwa kuzanywe no guhinda kw'inkuba, kubera ko uko niko intore zikeneye. Bakeneye iki? Bakeneye igikoresho kigenewe kuri uyu munsi wa nyuma. Uwo ni uzaza afite uko guhinda kw'inkuba no guhishurirwa kwabyo, kubera ko buri guhishurirwa kose kugomba kuza kuzanywe mu muhanuzi. Benshi bavuga ati reka, twebwe dufite za computer, dufite iterambere rihagije, biroroshye, ibyo byose twabivumbura tukabitahura tukabyikorera. Ariko siko bimeze mu maso y'Imana. We aracyafite ya mikorere ya kera, ariko imikorere niy'iteka yagenwe n'Imana. Iyo mikore ntigiburizwamo. Ni umugabo ufite conscience ebyiri, ububasha bwombi buri hamwe, yaba afite computer yaba atayifite, guhishurirwa kumugeraho. Nukoro ntago bikoreshwa ingabo nyinshi cyangwa se ngo akoreshwe inkota n'imbaraga, ahubwo bikorwa n'umwuka wanjye, niko umwami yavuze. Nuko rero Imana byose yarabihunitse, kandi aho ngaho niho haturuka message Imana ibifite muri buri gisekuru. Ni nako akwiye no kuza no muri kino gihe cyacu nabwo. Wenda hariho abandi bantu benshi bashoze intambara, ariko ibyo ngibyo ni nka kwa kundi umubu cyangwa se ikindi kintu gitesha umutwe umuntu akakirukana, bikagerageza gutesha umutwe umuntu, ariko umuntu ntabihagaciro ntabyiteho, umuntu akikomereza, kubera ko umuntu ntabagomba guhagarara. N'itsinda ry'intore zo ku munsi wa nyuma ntibashobora guhagarara na gato. Nubwo haza benshi bavuga ko bafite guhishurirwa badashishikazwa n'ikimana irimo iduha, bakomezanye guhishurirwa kwabo, twebwe tuzakataza imbere, kubera ko twebwe tuzahindurwa. Rero dukeneye imvura y'itumba y'inyigisho zo kuza kwa kabiri kwa Kristo, imvura y'itumba guhishurirwa kw'Imana kugenewe iki gihe cyacu. Ndetse no mu butumwa bwitwa Kristo niwe bwira ubw'Imana buhishuwe, ku rupapuro rwa karindwi aho ngaho mwene data William aravuga ati rero ushyireho uburyo ushobora guhura n'indi dimension kugira ngo habeho izamurwa. Mu butumwa bw'uyu munsi mwene data William araza kuvuga ku butumwa bw'izamurwa, avuge ko izamurwa ari uguhishurirwa. Nimwumve noneho ibyo we avuga ahangaha. Bibiliya itubwira ko nta kibazo na kimwe Salomo atabashaga gusubiza, ariko aha ngaha hahagaze uruta Salomo hano hantu. Rero ni umwami Yesu Kristo niwe wadusezeranyije ko aho bazateranira mu izina rye azaba ari hagati yabo aho ngaho, ndetse akavuga ati icyo muzasaba cyose cyangwa se icyo muzifuza cyose muzagihabwa.
ikibazo noneho ni kubirebana n'ikintu utabasha kubonera igisubizo ikintu wewe waba utazi gukora kandi byanditswe bikatubwira ngo abamarayika b'Imana nibo bazenguruka bakagota abamutinya abo baba bari mu yindi dimension aho amarembo amasanse atabasha kugera ngo agirane ubusabanye nabo ayo masanse atanu naye hangaha mu isi gusa weho utagize sanse yo kugira icyo ukora ngo cyumve ntacyo wakoraho mu yandi magambo kugira ngo weho sanse yawe yo gukoraho ikore nibyo bigufasha kugira ubusabane nawo hano kugira ngo ubone ikintu byaba ari ibintu byo mu yindi si kuri wowe kubera ko ntacyo waba ubiziho na gitoya rero ayo amasanse uko ari atanu amarembo atanu niyo Imana yatwemereye kugira ariko rero hariho indi sanse cyangwa se irindi rembo ryitwa kwizera kubwo kwizera ubasha kuzamuka urwego escalier ukagera hejuru aho winjira mu yindi si yitwa amayerekwa aho ngaho muri ayo mayerekwa niho ubasha kuba wabona noneho ukabona uburyo ubasha kugirana ubusabane n'indi dimension nk'uko wiriya mabivuga kugira ngo ubone izamurwa no kwizera.